jambo ryo kubarema gati imana bafite nubundi ni imana yabateranije irabazana kugira ngo umenye ko yorodani nazite yorodani yuzuye ntabwo iri bukame bizakomeza kuba ari ibi bagiye bababesha ngo ibyiza biri imbere ntabi hari icyo akoze ibyiza biri mu ijuru haleluya cya gatatu turaza kugira amagambo dusoma muri iki gice reka mbasabe muharambuze Yorodani yuzuye igihe Yosuwa n'abo bari kumwe uko tugiye kubisoma muri Yosuwa mu gice cya gatatu bari bageze kuri Yorodani hari icyo birigiye kutubwira Yosuwa ajya kuri Yorodani Uwiteka mukomeza umutima bukeye Yosuwa azinduka kare mu gitondo avanisha itimu n'abisirayeli bose bagera kuri yorodani barara batambutse iminsi itatu ishize abatware banyura mu ngando hagati bategeka abantu bati nimubona isanduku y'isezerano ry'uwiteka imana yanyu ihetswe n'abalewi aribo batambyi muzahere ko muhagurukaho muri muyikurikira haleluya Yosuwa n'abisirayeli bandi bagera kuri yorodani barara batambutse umunsi wa kabiri nibambuka byagereje ku munsi wa gatatu nagira ngo mbibutse ko aba bantu baturutse mu Egiputa bacitse ingabo za Farawo bari bajyanywe no kugira ngo bazagere i Kanani bagera ku nyanja itukura barayambuka bambuka bagenda urugendo rurerure rw'ubutayu igihe bari bageze kuri Yorodani cya gihugu cy'isezerano ikimana yavuganye na Aburahamu na Isaka na Yakobo amaso yabo akireba amatunda yaho abahumurira biteye ubwoba kumva ngo barahageze nibambuka badahabwa itegeko yuko bazambuka nyuma y'iminsi itatu uribaza uti muri iyi minsi itatu bakoraga iki icyo bakoraga cyanditse ku murongo wa gatanu mu magambo Yosuwa yababwiye ngo mwiyeze haleluya Yosuwa arababwira ati Imana iravuze ngo mube muretse kwambuka ahubwo mwiyeze maze nyuma yo kwiyeza ku murongo wa munani barandika ngo ubwire abatambyi bahetse isanduku y'isezerano uti nimugera ku nkombe ya Yorodani mumanuke muhagarare haleluya n'ubundi bari bariyejeje abatejejwe bari barimbukiye mu butayu barashi ariko n'abarya batoranijwe mu bandi bageze kuri Yorodani Imana iti nimwe muretse mubanze mwongere mwiyeze bamaze kwiyeza mu minsi itatu bahabwa itegeko ngo Yorodani icyuzuye amazi agisuma mumanuke mugire mute muhagarare naribajije nti Imana ko yari yaciye inzira ku nyanja itukura ko bari bambutse nk'abambuka ku butaka ko ari Imana idatsindwa akaba ari Imana idacika intege kuki bageze kuri Yorodani maze Imana ntikamye amazi agitemba Yorodani yuzuye ni musoma umurongo wa cumi na gatanu byari igihe cy'isarura amazi yarengaga inkombe ntabwo wamenyaga aho Yorodani yari isanzwe inyura ikibaya cyose cyari cyuzuye amazi Imana ntiyayakamya ahubwo itegeko riratangwa ngo mumanuke mugire mute muri Yorodani imeze ite none n'ubu ngubu Yorodani yuzuye ndetse itegeko nk'iryatanzwe kera rigiye kongera ritangwa rivuge ngo mumanuke mugire mute Yorodani yuzuye Imana ikamye inyanja itukura ariko ntiyakamye Yorodani bayihagararamo namenye yuko igihe bambukaga inyanja itukura bari bamaze igihe kirekire mu Egiputa baryaga nk'abanyegiputa bari babayeho nk'abanyegiputa bari abana mu by'agakiza izo nkewe bageze ku nyanja itukura Imana ibacira inzira ibambutsa nk'abambuka ubutaka ariko irabacura ibatoreza mu butayu bageze ku nyanja mu minsi itatu Imana ibambika imbaraga noneho ntiyakamya amazi ahubwo itegeko riratangwa ngo mumanuke mugire mute muhagarare bahagaze muri Yorodani bamaze kugeramo Imana ica inzira barambuka barambuka bagera hakurya izina ryayo nirihimbaza bene data kutabwirana aya makuru ngo tubwirane ko Yorodani yuzuye
abatwumva n'abandeba bamenye ko itegeko nanone rigiye gutangwa ngo rimumaruke muhagararemo byaba ari ukwirengagiza ingingo y'ingenzi. N'ubu ngubu Yorodani yuzuye, ntabwo Imana iri buyikamye, itegeko rirongera ritangwe rivuga ngo nimumaruke mugire mute. Reka mbabwire, niyo maso ataba abireba, ariko iyo uri hafi kugera iruhande rw'amazi menshi burya urabyumva. Mbese nibyo, iyo uri hafi kugera iruhande rw'amazi menshi urabyumva, amazi arasuma, amazi agahorera, niyo maso atabibona, amatwi arabimenya, ukamenya ko ugiye kuhagera. Aba amatwi yumva neza bari kubyumva, imbere yacu hari Yorodani yuzuye kandi tugiye gutegekwa ngo nimumanuke muhagararemo. Yihagararanye na Yosuwa nawe bari kumwe, izahagarara natwe, izina ryayo nirihimbazwe. None se Yorodani yuzuye iri imbere yacu ni iyihe? Yavuzwe n'umuhanuzi Daniyeli mu gice cya 12 umurongo wa mbere. Ntabwo nzi ko bizorohera abatinya izuba kuyambuka, ariko niba tuzajya mu birutibi no kwimenyereza byaba ari ingenzi. Mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 12 umurongo wa mbere haranditswe ngo icyo gihe wa umutwe w'amagambo uravuga ngo Daniyeli yerekwa iby'iminsi y'imperuka. Maze icyo gihe Mikayeli wa umutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe azahaguruka, hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazabanditswe mu gitabo bazarokorwa, izina ry'Imana nirihimbazwe. Daniyeli yamenye amakuru ya Yorodani yuzuye, yeretswe ibihe by'iminsi y'imperuka, abona hazabaho igihe cy'umubabaro utigeze kuba uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Ariko hari ikindi kintu yamenye, yamenye ko abantu b'Imana ab'amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'Imana bazarokorwa, izina ry'Imana yacu ririhimbazwe. Nababwiye ngo amatwi arabyumva ukabimenya ko ugiye kuhagera. Yorodani yuzuye itari bukame, turi bushyiremo ibirenge nka bene wacu. Ni akarengane gateye ubwoba gategereje ubwoko bw'Imana. Gusuma kw'amazi turi kubyumva, turabyumvira muri ibi byorezo bitandukanye by'iroha mu isi. Abantu bakiri mu ngamba bakirwana n'ibyadutse, ibindi byadukiramo, isi irenda kubura uko yifata, izuba rivira igihe kitari icyaryo, ibintu bitandukanye biri kuba, imiyaga, imiriro, ibintu biteye ubwoba, intambara hirya no hino, iyi nzara n'ibindi. Uku gusuma kw'amazi ya Yorodani turi kubyumva kandi turenda kubihagararamo, izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Nuko kubuzwa uburenganzira ko gusenga, isenywa n'ikingwa ry'insengero, ni ibihamya simusiga byo gusuma kw'amazi ya Yorodani. Ariko ihagararanye na bene wacu izahagarana natwe, izina ryayo nirihimbazwe. Ntabwo irakama, turayishyiramo ibirenge. Ni igihe cy'iminsi itatu, icyo kwambikwa imbaraga kugira ngo tuze gushingamo ibirenge, izina ry'Imana yacu ririhabwe bene data. Ndagira ngo mbabwire amagambo yavuzwe n'umuja w'Imana mu gitabo cy'intambara ikomeye. Yeretswe ibimeze nk'ibyo Daniyeli yabonye, maze nawe abona ibyo mu gihe cyacu. Ni urupapuro rwa 129 umuja w'Imana yagiye kubona, ari kwerekwa iby'iminsi y'imperuka, abona abamarayika b'Imana banyuranyuranamo hano mu kirere. Ibyo yabonye Ezekiyeli yari yarabonye bisa nabyo, yari yarabonye marayika w'Imana wagendaga ashyira ikimenyetso ku bana b'Imana banihira ibizira bikorerwa mu isi bikagira aho bite bikabatakisha. Umuja w'Imana arababona banyuranyuranamo hano mu kirere, bamanuka bazamuka, kandi yahishuye yuko Imana iri gusoza umurimo wayo. Ubu hazaza ha buri muntu wese hari ku munzani. Imana iri kumvikanisha buheruka irarika ryayo, ndetse icyemezo giheruka kuri buri zina kiri gufatwa n'Imana. Ndagira ngo mbabwire ko dusatiriye ibihe biteye ubwoba, aho Yorodani igiye kutwuzuriraho, aho abamarayika ngo bagiye kuzamuka bagasanga Yesu ahera cyane, bakamubwira bati turacyakora iki kubera bamaze kubarwa.
bazahaguruka ku ntebe ndababwira amagambo mu ico gitabo here ku rupapuro rwa 429 ukagera kuri 432 hazahaguruka ku ntebe ye icyumba cyose cyuzura umwotsi abantu basigare bagenda mu isi badafite umuvugizi mwisi ari bica mu cyane inzererezi bameze nka Gihazi bameze nka Kayini bameze nka Yuda kandi sizajya mwirimbukiro iruti ryabaye muri Yerusalemu ya kera Yorodani imeze ite aho amatwi yumva bari kubyumva itwuzuriyeho turabyumvira mu matwi hirya no hino bitandukanye turaje tubiryozwe Yorodani itwuzurireho ariko Uwiteka ari kumwe natwe izina rye ririhimbaza ubu ngo hari imbaraga z'ikibi zitegereje ko ijuru ritanga uburenganzira maze zigahabwa kubabaza isi abantu bakamburwa ibyabo abantu bakabuzwa uburenganzira bwo kubaho abantu bakababazwa imibabaro iteye ubwoba Daniyeli yabonye hatarabaye ibisa n'ibyo uhereye igisi yabereyeho ariko reka mbabwire urupapuro rwa 433 haranditse ngo abera bisumba byose ntabwo bazahangayikishwa n'imibabaro hoya ahubwo bazababwira Imana bati mbese Mana buri cya cyose waracimbabariye haleluya kubura ibyabo ntacyo bitwaye gufungwa ntacyo bivuze kwicwa ntacyo ariko se Mana buri cya cyose waracimbabariye izina ry'Imana yacu ririhimbaza Yorodani imeze ite Yorodani yuzuye ushobora kwibaza uti izi imbaraga zivaye abantu bari muri Yorodani ariko badahangayikishijwe n'amazi ya Yorodani bahangayikishijwe gusa nuko buri cyaha cyose cyabonera impongano haleluya ibanga reka turebe mu ndirimbo ya 47 twatangije iri teraniro umutwe w'amagambo uravuga ngo mpagaze hehe ku nkengero y'iki reka twumve ubuhamya bw'uwari uhahagaze uko yavuze kuko natwe iratwegereye tugiye gukandagiza ibirenge mu mazi ariko Imana iri kumwe natwe izina ryayo ririhimbazwe mpagaze ku nkengero y'Yorodani nubura amaso ndora igihugu cyiza cy'i Kanani niho ibyanjye biri haleluya ngaho bakuye imbaraga iyo bageze kuri Yorodani amazi yenda kubarengera ntago amaso yabo abareba mu mazi ahubwo umwe mu bahakandagiye ati ngeze ku nkengero ya Yorodani nubura amaso ndeba hehe ndeba hakurya aho ibyiza biri ubwiza bwo hakurya ya Yorodani butera abantu kudahanga amaso muri Yorodani gukumbura igihugu bikabemerera kuyivogera izina ry'Imana yacu ririhabwa icyubahiro amatunda yo hakurya ni meza umuhumuro wayo ni mwiza ubwiza bw'igihugu ni bwiza iyo abantu bari muri Yorodani bambaye imbaraga Imana ikura amaso yabo mu mazi ikayarebesha hakurya bagakumbura kugerayo bakemera kujya mu mazi izina ry'Imana nirishyirwe hejuru hakurya mu ituro iba yaratoshye hahora umucyo iteka Yesu niwe uzabera umucyakura ijoro maze umutima umazwe n'urukumbuzo ati hariya heza nzahagera ryari ngo mpabe mpiriwe nzareba data mu maso ryari nduhukiye ibwami bwe kandi ahagaze Yorodani imeze ite ntiyareba amazi ntiyareba ubwinshi ati hariya heza hakurya nzahagera ryari Imana yacu ihabwa icyubahiro mu gice cya kane yaravuze ngo mfite ibyishimo ahagaze Yorodani imeze ite ati mfite ibyishimo mu mutima sinshaka kuguma aha Yorodani isumira hose ariko ntinyutse kugira nte ibyanjye babitwaye ubuzima bwanjye buri mu kaga inzara ni nyinshi afungiye muri gereza iminyururu ku maboko ariko kuko afitanye ibanga na Yesu ati mfite ibyishimo hehe irasumira hose irasumira mu nzara irasumira mu mubabaro ariko ubwiza bwo hakurya buntera gutinyuka kwambuka izina ry'Imana yacu ririhabwa Imana ikeneye abagabo n'abagore bambaye imbaraga ya mwuka wera ku rwego bahagarara bati igihombo cyose byanteze niyemeje kugihomba haleluya abantu bambaye imbaraga bavuga ati ikiguzi cyose byansaba niyemeje kugitanga ku bw'agakiza k'umutima wanjye haleluya Imana yacu ihabwa icyubahiro nta jambo ryo kubarema agatima bafite n'ubundi ni Imana yabateranije irabazana kugira ngo menye ko Yorodani imeze ite Yorodani yuzuye
ntabwo iri bukame bizakomeza kuba bibi bagiye bababesha ngo ibyiza biri imbere nta bihari cyakoze ibyiza biri mu ijuru haleluya imbere hari yorodani yuzuye kandi tugiye kumanuka duhagararamo ariko imana yacu iri kumwe natwe izina ryayo nirihimbaza mbese mushaka kumenya ibanga icyo umuntu yakora ngo azambuke yorodani yuzuye niba ari icyifuzo cy'umutima wawe ushyira ikiganza hejuru mbibone niba ushaka kumenya icyo wakora ngo wambuke yorodani nabibonye imana ibahe umugisha reka tujyane mu rwandiko rwa mbere rwa petero mu gice cya kane umurongo wa mbere n'uwa kabiri turebe uko byagenda natwe ngo twambuke yorodani yuzuye urwandiko rwa mbere rwanditswe na petero mu gice cyaho cya kane dusome umurongo wa mbere n'uwa kabiri urwandiko rwa mbere rwanditswe na petero mu gice cya kane umurongo wa mbere n'uwa kabiri haranditswe ngo ni uko ubwo kirisito yababarijwe mu mubiri muba ariko namwe mwambara umutima we nk'intwaro ubabarizwa mu mubiri aba amaze kureka ibyaha ngo ahere ko amara iminsi isigaye akiri mu mubiri atakigengwa n'irari rya kamere y'abantu ahubwo akora ibyo imana ishaka imana ihabwa icyubahiro petero yagiriye abantu inama arababwira ati noneho ubwo kirisito yabarijwe mu mubiri mwambara umutima we nk'intwaro hari umutima yari afite arawugumana avuka nk'uko tuvuka abaho nk'uko tubaho yambara umubiri nk'uwo twambaye arwana n'esha haleluya petero atanga inama ati rero umubiri yambaye twe twarawuvukanye none twambare umutima we nk'intwaro haleluya ngo tugifite umubiri nk'uwacu yambaye ariko tugize umutima nk'uwari muri kirisito yesu duhere ko tumara iminsi isigaye tutapfuye tutagiye mu ijoro ariko tutakigengwa na kamera y'irari ry'abantu ahubwo turi mu isi dukora ibyo imana ishaka ngo aba bari bwambuke yorodani yuzuye izina ry'imana yacu nirihabwe icyubahiro ibi mbabwira nzi ko bishobora gusa n'ibikomeye kuri bamwe ariko reka tubishyire mu mashusho ngo na ba bandi basa n'abumva bibavuniye nabo bagira icyo batahana haleluya ndagira ngo nsabe ntazinda wavuye imasaka zihano ndetse ndibusabe na Leonidasi wavuye rw'imiyaga na wazi Francois wavuye ku muhima bazane turashaka kureba uburyo ubwo kirisito yababarijwe mu mubiri dukwiriye kwambara umutima we nk'intwaro ngo duhere ko tumara iminsi isigaye tukiri mu mubiri tutakigengwa na kamera y'irari ry'abantu haleluya imana ihabwa icyubahiro reka nsabe Francois ajye hagati hanyuma ntazinda mujye inyuma Leonidas mujye imbere mutore umurongo uhagaze ntazinda imbere Francois hagati Leonidas ajye inyuma mbese muri kubareba mwese ngiye gusaba ntazinda fata amaboko ya Francois fata amaboko yongure areba imbere yewe nitamufate mu bitugu ntazi ugiye gukurura Francois rewa nidasi agiye kumusunika ariko Francois uri umusore ntacyo akumazemo imbaraga gerageza aho bakujyana wange kugera ntazi kurura uko ushoboye sunika rewa nitagerageze ntabananire muhagarara aho ngaho guma kumugeza ese Francois bamushoboye cyangwa yabananiye hari uvuze ati Francois ni umunyantege nke ngewe ntabwo bari kunshobora ngo iki kizama gikore nagitsinda abone ibihembo ndagira ngo mbibutse imbaraga Francois arwana nazo imbere hari imbaraga zigira zite inyuma hari imbaraga zigira zite ararwana n'imbaraga ebyiri nyamara bari bangahe uru rugamba rurashoboka cyangwa ntirushoboka uru rugamba ni urugamba rudashoboka imbere hari imbaraga ikurura inyuma hari imbaraga igira ite
yari yareka mabwire nguru rugamba rwarwanye igihe twavugaga tuti reka tubatizwe wende ibyaha bizanesheka ntago byakunze tujya mu nshingano tuti wenda tuzaritegeka ntago byakunze byatewe nuko imbaraga imira ku rurango tujye mu byaha indi mbaraga ikadusunika ngo tujye mu byaha natwe tukaguma hagati tukagumana ubuhamya nk'ubwa Pawulo mbere ngo nshaka gukora ibyiza ariko ikantanga urugamba rudashoboka imbaraga rukuru z'isi imbaraga z'abadayimoni imbaraga za satani bidukururira kujya mu byaha tugashaka kwanga kubijyamo ariko bikatunanira hari n'indi mbaraga idusunika imbaraga yitwa kamere kamere si ikindi n'uyu mubiri twambaye iyi kamere twambaye idusunikira kubijyamo maze satani n'abadayimoni n'isi bigakurura kamere y'imibiri yacu igasunika natwe tukaguma hagati ibintu bikatunanira ariko nubwo uru rugamba twarwanya igihe kirekire rudashoboka hari ibindi bishoboka izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro reka nsabereho ni dasi agende reba ni dasi akazi wari ufite karahagaritswe ariko ngiye gusaba undi muntu w'Imana wa hani Matimba witwa Matata aze hano Matatu hawa kazi ku mwanya muto ushobora gutanga ku kazi kadufashe Mbese Matata mwitegerezaga neza umurimo rewo ndasi yakoraga yasunikaga wewe ugiye gukora ibinyuranye nabyo ubwo yasunikaga wowe uragira ute urakura yasunikaga wowe uragira ute fatira Francois mu Francois ngushaki indi mbaraga azinda akora ibyo wakoraga ariko Francois ngushaki indi mbaraga rimwe kabiri gatatu Buhura nacyo ni Yorodani imeze ite
Abisirayeli bashoje urugendo Kanani bayirebesha amaso bagera kuri Yorodani bazite abanyabwoba n'abanyantegenge barasigara ariko intwari zirambuka Imana yacu ihabwa icyubahiro reka tugere ku ntumwa za Yesu mbese yabuzuriyeho cyane yabuzuriye Petero bamubamba akavuga ati mu ncurike yari yuzuye cyangwa ntiyari yuzuye Yohana mu ngunguru y'amavuta yari yuzuye cyangwa ntiyari yuzuye Muzasoma mu byakozwe n'intumwa murebe mu gice cya gatandatu murongo wa 55 Stefano baramushyira hariya batangira kumutera amabuye Yorodani muzuriraho ariko ntiyareba amabuye ntiyareba mu mazi aratangaza ati mbonye ijuru rikingutse mbona Yesu ari iruhande rw'Imana haleluya buri bwoko bw'Imana bwarahanyuze Intumwa yazuzuriyeho Yorodani buzuriraho ariko bagera mu mazi hagati bakirebera hakurya bagatinyuka kwambuka izina ry'Imana nirihimbazwe abagorozi yabuzuriyeho abakobwa bakambara amakanzu nk'abatashye ubukwe bagiye kubahamba ari bazima yari yuzuye cyangwa ntiyari yuzuye abagabo bakaba bamba ku biti abagore bakaba hagarara iruhande bakabaririmbira zaburi ngo mukomere yari yuzuye cyangwa ntiyari yuzuye huse na yoramu barabatwika ibuzuriraho abagorozi yabuzuriyeho ariko Yesu agiye guhamagara tubasubizwe ari bazima Imana yacu ihabwa icyubahiro natwe tuzayambuka natwe tugiye gutegekerwa ngo nimanuke mukandagire ariko badusomeye muri Yeremiya mu gice cya 25 ngo mbese twagendaga n'abagenzi amaguru bakagusiga unaniwe aho umerewe neza mu gihugu cy'amahoro ubu Yorodani niri usura uzagenza uti wongera ubitekereze ni igihe cyo kongera kubitekereza izuba rikumaze mw'imbaraga kutabona uteranira bikumaze mw'imbaraga utuntu tungana urwara turagucogoje ubu kugendanya n'abagenza amaguru bakagusigura nyine ko amafarashi ashura bigenzi none se hirya ko ari Yorodani yuzuye uzabigenza uti ngutumyeho umwuka wera aguteze intambwe akwambika imbaraga abagenzi bose barahanyura sitwe ba mbere umuja w'imana mu gatabo k'intumwa y'imana inzira ibafunganiyeho abwira abagenzi bati nacyo nimureka tuhasiga amaraso yacu abagenzi bazahaca nyuma bazamenya ko hari abandi bahanyuze mbere haleluya hari abandi bayikandagiyemo imana ibarindiramo natwe izaturindiramo izina ryayo nirihabwa ikintu n'ikimwe ni ukumera nk'umuririmbyi indirimbo ya 98 tukavuga tuti ugeze kuri Yorodani ari kumwe no kugira ne ugeze kuri Yorodani nibyo n'abandi barahanyuze ari kumwe no kugira gute niba ari isengesho ry'umutima wawe Imana ikubere igisubizo mu izina rya Yesu ntabwo nabona imbaraga ngo ngende ntatanze umwanya ngo abanyabyaha babyemera bakavuga bati kereka Yesu wenyine niwe wambabarira ibyaha akama imbaraga yamfasha kugira ngo nkomere nzambuke Yorodani uyu mwanya muwukoreshe muze gutambuka mwihuse dusabe yashoboje abandi kwambuka namwe bashoboze haleluya indirimbo y'ijana n'imwe Yesu araguhamagara uyu mwanya uwukoreshe vuba ntabwo aya mahirwe zizayabona n'umusiba ejo ntayo izabona wenda kuko Imana itanga amahirwe rimwe cyangwa kabiri aho uyu munsi atari amahirwe ya nyuma kuko haba hari n'abantu baje mu mahirwe yabo ya nyuma wenda Imana ifite ubundi buryo ariko niba umutima ukubwira uti haguruka witange ugende imbere bagusabire ukore vuba ngaho wanguka Yesu araguhamagara tugize amahirwe yo kubana n'abapasitori barenze umwe bafite ibiganza byejejwe baraza banyegere maze baheshe ubwoko bw'Imana watambutse vuba wagize ubwenge wakoresheje amahirwe ko adahoraho wagize kuvuga ntukomeze gutinya amaso y'abantu hari Imana iguhamagara hari Yorodani yuzuye kutakorera guteza ntibiyibuza kuzira gusa amahirwe yawe ni uko wakwifuza Yesu arakwifuza uyu munsi Ni iki se cyatuma wakwitaho
ijambo rya ngo ijambo rya nyiri soka rizagaruka urusa iryo nisezerano batanze rewe n'umwuka wera reka n'uyu mwanya tugushimire ko udukora ibikomeye kubw'ibyo uduhe kwishima mitima yacu kandi twokore twishima ahubwo tube nka Daniyeli avuze ngo mu ijuru hari Imana abatoya abakuze abagabo n'abagore bose n'inkumi bahagurukiye ku birenge byabo urabazi kurenza uko tubazi n'uko bize uzi imitima yabo ubahe guca bugufi bamenye kuri Imana baravuze ngo ubundi bwo bugingo buhoro ko bakumenya bakamenya n'abatubere Yesu Kristo ude kukumenya ko ari umukiza wacu abahagurutse rero turabakweretse umwuka w'Imana abagenderere akomeze kubabera umuyobozi aho ari wose n'uburyo bwari bwo bwose kandi icyo tugusabye ni kimwe gusa duhe gutuza Kristo mu bugingo bwacu mu izina rya Yesu. Thank you.